abagore bahuguye n'umuryango Sustainable Growers bo mu ntara y'Amajyaruguru mu turere twa Rulindo, Gicumbi na Gakenke bavuga ko ubuhinzi bwa kawa hari aho bumaze kubageza mu kwiteza imbere ndetse bagashima Sustainable Growers yabafashe ikabahugura ikabereka ko umugore ashobora guteza imbere urugo rwe. Bavuga ko kera bahingaga kawa ariko basarura umugore ntagire uruhare ku musaruro, ariko umugore yagize ijambo ndetse akabafata iya mbere mu ihingwa rya kawa. Kubera ko baje kubiduhuguriramo bakatwigisha ukuntu bayitunganya, bakatwigisha twasanze tugomba kujya tuyinywa natwe. Batubwira ko ikawa ari nziza, kuyinywa rwose baradushogongeje twumva ni byiza. Birutse no mu rugo umusaza ahinga ikawa tukazisarura, ariko uko twasaruraga hari n'igihe twavangagamo iry'umuhondo na ya yindi imwe tukayivangamo, ariko kugeza kuri iyi saha narashatse nsanga n'umutwara zihinga. Nakoreye ikawa nsanga umutware wanjye yarazihinze azitekeshejwe n'ababyeyi, ariko noneho kubera amafaranga twakuragamo nubwo mbere urabona ko twapfaga gusarura tugapfa kuyifata uko tubonye duhera twanika, ariko amafaranga twavanaga niyo tugirira akamaro. Ndahamya ko mu ikawa twigeze kuguramo umurima w'ibihumbi 300 n'isambu ntuyemo ubu ngubu nubatsemo nayiguze mu mafaranga yavuye mu ikawa. Umuyobozi wungirije w'akarere ka Rulindo Bwana Murindwa Prosper avuga ko uyu muryango wazi igihe muri aka karere kuko ngo wakuye abagore benshi mu bwigunge, ndetse ko kawa isigaye ifite agaciro kubera imbaraga abagore bashyize mu ihingwa ryayo. Abagore bo mu miryango ifite kawa ubu navuga ko bose ku gipimo cy'ijana ku ijana bose bitabira ubuhinzi bwa kawa, ariko noneho muri aya mahugurwa noneho yatumye babyinjiramo neza bumva ko ari banyirazo, mu gihe mbere bazijyagamo batishimye kuko bazi neza ko igihe cyo kuzisarura nikigera ikawa zizaba iz'abagabo. Ubwo rero byatumye binjiramo cyane kurushaho, none bituma n'abana b'abakobwa bakiri bato barebye ku babyeyi babo kuri ba nyina, bigatuma noneho bakunda ikawa bakiri batoya kubera ko bazi ko ikawa irimo icyizere izabagirira akamaro nibagera no mu ngo zabo bamaze kukubaka ingo zabo. Christine Chondo uyoboye umuryango ku rwego rw'ibiyaga bigari avuga ko impamvu bahisemo abagore ari ukugira ngo bitinyuke bumve ko ubuhinzi bwa kawa atari ubw'abagabo gusa. Avuga ko kandi aya mahugurwa yagize akamaro cyane kuko abagore nabo bamenye gutunganya kawa ndetse no kuyisogongera. Avuga ko kandi bazakomeza guha ubufasha abagore ubwo aribwo bwose mu rwego rwo kuzamura iterambere ry'umuryango nyarwanda. Tubigisha ikawa kinyamuga, ni ukuvuga ko bakurikira amahugurwa kuva ikawa iri ingemwe kugeza ku gikombe. Ubwo ni ubwa mbere. Ubwa kabiri, parti ya kabiri cyangwa component ya kabiri dukoramo twita business skill, turabigisha uko bategura ama business plan yabo, ukuntu governance, ukuntu bashobora gukora muri cooperative, ariko ntabwo tubikora byo twenyine. Ibintu byose dukora haba harimo ubufatanye hagati ya leta n'izindi nzego zibishinzwe, nk'uko dukora na RCCF, NCCR, kugira ngo bashobore gutegura. Icyo ni parti ya kabiri. Iya gatatu twita market access, turabahuza n'amabanki, amabanki ya hano mu Rwanda n'amabanki yo hanze yo mu gihugu, kuko mu ikawa bakoresha amafaranga menshi cyane kugira ngo bashobore neza kumenya gutegura ama cash flow, sibyo, projection, bakamenya neza kuko uyu mubwiye uyu munsi uyu mwaka utaha munateganya kugurisha ikawa ingana gute, agomba kugira igitekerezo umwaka utaha bitewe n'ikawa ziri ku murima, bitewe nuko tuzi ko ikawa igenda ihindagurika, bitewe n'abahinzi dufite naho tuzagurira, tushobora gukora ikawa cyangwa tushobora kugura ikawa ingana gutya. So ibyo byose tubisha kugira ngo bagire projection. Iyo babyize bakabimenya neza kandi barabimenye, bavugana n'amabanki tukabahuza n'abaguzi bakamenya no kuyisogongera, icyo twita capping, barayisogongera bonyine. Aba bagore bari hano bazi gusogongera ikawa, tukanabigisha kugira ngo banayi testing. Umuryango Sustainable Growers Rwanda ukorera mu turere 16 tw'u Rwanda, ukaba umaze guhugura abagera ku 5,521, amatsinda 227 na koperative 25. Mutesi Elizabeth, mu karere ka Rulindo.